kuri wowe nkunda Fleury ndayirukiye nejejwe no kukubwira uko niyumva kano kanya warakoze kunkunda nahoraga ntekereza kuri uyu munsi nibaza niba koko uzagera cyangwa ari inzozi ndimo zitazigera zisohora ariko ubu ndasa n'ukangutse unsohoreje inzozi mugabo mwiza warakoze kumpitamo ngombo wawe iteka ryose nzahora mbikubahira ukwiye urukundo rwanjye urambereye ntewe ishema no kwitwa madamu ndayirukiye hashimwe imana n'ababyeyi bakwibarutse uzambere umutware uzambere umutwe w'ibihe byose ndagukunda cyane rukundo rwanjye mugabo mwiza ndabizi ko inama za benshi zizaza abacamanza tukabagwiza ariko uzahora uzirikana uyu munsi ko ari twe ubwacu bireba iyi baruwa uzayizirikane kuva wa munsi ku itariki 17/7/2020 ubwo wambazaga ko nakubera umugore nabyemeye nta gushidikanya kuko nzi neza kandi nizera ubwo nkunda ndasaba Uwiteka ngo azarukomeze tuzahore dukundana iteka ryose wambereye byose nifuzaga uri umujyanama mwiza nzahora nshima Imana yampaye impano nziza iruta izindi ari yowe rukundo rwanjye Happy Wedding Day, my king. I love you so much. Janet usanase nezerejwe no kukugira nk'umugore wanje ubuzima bwose nabisengeye kenshi ngwaye intambara nyinshi zitandukanye ariko sinakize intege mu rugendo rwacu none uyu munsi urugendo rushyize ku musozo mwiza kandi cyane uyu munsi tutanguye ubuzima bushasha natanguye nkwita best friend nyuma nkwita girlfriend hasubira fiance none ubu nzohora nkwita my wife wow I'm so blessed to have a beautiful and wise wife like you, my love. Iyo nkurabye mu maso hawe, bintera umunezero. Nkwemereye kugukunda kugeza ku iherezo. Imana dusenga rurema, izo bidufashemo. Love you so much, darling. Alléluia. Muchukure. Mujye muri fondation. Mushakishe ijambo. Ijambo ryuva ku rugo rwanyu. Mwubakire ku rugo rwanyu. Niyo mpamvu mwaje hano. Ntimuze hano nk'umuhango. Muze hano mushaka kuvuga ngo turashaka kuba urugo ruri model. Kandi urugo ruri model nta handi muzarukura. Si mu bitabo. Nabwo basoma ibitabo. Hari abantu basomye ibitabo rwananiye. Hari abadokteri byananiye. Hari abantu bafite ibyo bafite byananiye ariko abubakiye kuri Yesu abacukuye muri Yesu uyu munsi mivuniza ntabwo izatemba ningo zabo tuvuge ngo haleluya ibi by'umuhango kuza hano Fleury bibe ari commitment aba ari ukwiyemeza kuvuga ngo ndashaka kubakira urugo rwanjye hano abandi bose uko bubaka jyewe siko nzubaka Fleury ngiye kubakira kuri Yesu kandi ni wowe responsable Icyakabiri gituma abantu batubakira ku rufatiro ngo bashaka kwisanisha n'inshuti zabo zamaze kubaka
nushaka kwisanisha n'inshuti zawe zamaze kubaka, you are wrong. Imana yabwiye Mose iramubwira ngo ishusho ubona ryihema ubona abari umanura ku isi uyubake uryubake ku isi ngo hagurukirije abantu bazagira ubwenge bwo kwinterpreta ibyo uri buvugi. Reka nkubwire, uba ku rugo rwawe bijyanye n'ishusho y'Imana, uba ku rugo rwawe bijyanye n'iyerekwa ry'Imana, uba ku rugo rwawe bijyanye n'uko Imana ishaka ko urwubaka. Icyo gihe imivi izaza, sinkubwira ngo nizaza, yewe nzanabasengera, ariko imivi izaza, ariko ikizatuma mudaho kubitwa hirya no hino n'umuyaga n'urufatiro muzaba mwaracukuye. Nuko mutazashaka kubaka nk'abandi, nuko mutazashaka kubaka nk'abandi ba star. Ibe commitment. Nasanze ibintu byose mu buzima bwa mwa papa mwe ndabona mukuze, ibintu byose n'ukwiyemeza. Ushobora kwiyemeza ngo uyu munsi urugo rwanjye ndaruyobora gutya, ukaruyobora gutya, cyangwa se ndarutwara gutya, ukarutwara gutya. Icyo wiyemeje nicyo ukora. 24 imigani murongo wa gatatu. Cyane wumve wowe Janet, ubwenge nyumva Janet usanase ubwenge nibwo bwuba ku rugo, kandi gurukomezwa no gukora iki no kujijuka. Bakubwiyemo amafaranga, bakubwiyemo amashuri, ubwenge nibwo bwubaka urugo. Urashaka kuba ku rugo, voma ubwenge, dore ubwenge buraha. Ubwenge buraha niho buzingiye. Nibura uzajya usoma verse guhera uyu munsi mu ijoro, wihe devoir yo gusoma ijambo, nibwo uzubaka urugo rwawe neza. Ubwenge nibwo bwubaka urugo, kandi rukomezwa no kujijuka. Ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Fleury ni wowe meraho ugiye kurahira, uravuga ngo njyewe amazina yawe yose, njyewe Fleury ndayirukiye nemereye imbere y'Imana, nemereye imbere y'Imana itorero n'ababyeyi, itorero n'ababyeyi ko bahavu Janet usanase ambera umugore nzamukunda mu bihe byose tuzabana, nzamukunda mu bihe byose tuzabana, ntakizantandukanya nawe keretse urupfu cyangwa iherezo ryiza. Imana ibimfashemo. Amen. Sansi niko naingia deja. Wamaze kwinjira nawe naha njyewe amazina yawe yose, njyewe bahavu usanase Janet nemereye imbere y'Imana itorero n'ababyeyi ko amazina yose ndayirukiye Fleury ambera umugabo nzamugandukira mu bihe byose tuzabana ntakizantandukanya nawe keretse urupfu cyangwa iherezo ry'isi. Imana ibimfashemo. Reka tuvugirize Yesu impundu n'amashyi mu izina rya Yesu. Iri sezerano mukoze rikomezwe n'amaraso ya Yesu. Iri sezerano rikozwe rikomerezwe mu buntu bw'Imana no mu mbabazi z'Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Oh haleluya. Nami turakwereka izi mpeta ndazisengeye mu izina rya Yesu Kristo. Bamaze gukorana isezerano, reka izi mpeta zikomezwe nawe, zikomerezwe mu maraso yawe. Bamukoze isezerano ry'imbere mu mutima, ariko iki ni ikimenyetso cy'inyuma kigaragaza iri sezerano bakoreye mu mutima. Ndasenze ngo rikomerezwe mu maraso yawe. Izi mpeta bagiye kwambikana n'izi mpeta z'umurimbo, ahubwo zijye zihora zibibutsa isezerano bakoreye imbere mu mutima. Ushimwe kandi ushyirwe hejuru mu izina ryawe Yesu. Amen. Jewe Fleury ndayirukiye mwambitse impeta wowe bavu Janet usanase umbere umugore w'isezerano
nayikwambitse imbere y'itorero niyemeje kugukunda mu bihe byose kandi Imana izabidufashamo amen. Wow, bahavu, c'est ton tour. Njya mbona uzindukira mu rusengero mu bingenzi sinzi kuzi kuririmba. Niba uzi gusenga. Fleury izamure ikiganza cy'ubumoso. Nawe muzamure neza bari abantu babirebe neza bose babirebe. Ngaho naha. Njyewe bahavu Janet Sanase nkwambitse iyi impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda. Nk'isezerano nguhaye ko ntazigera nguhemukira. Tuzabana mu bino mu byiza nzagukunda nzaguhora hafi ibihe byose Uwiteka azabimfasha. Yes, aba umugisha Janet na Fleury umushumba wanyu mukuru Apostle Paul yadusabye kubaha impano kubashyikiriza iyi mpano ndetse n'abashumba bose bakorana nabo n'abashumba banyu babateguriye iyi mpano y'ijambo ry'Imana muyakire muyubakireho urugo rwanyu ruzakomera. Yesu aba umugisha. Itorero kandi ryabageneye certifika cyangwa se icyemezo cyo gushyingirwa. Iki cyemezo cyanditseho aya magambo. Naravuga ngo Authentic World Ministries and Temple Celebration Center Ngoma, iyi paruwasi ya Ngoma, icyemezo cyo gushyingirwa. Itorero ryemeje ko Ndayirukiye Fleury, Usanase Janet bashyingiranwe mu buryo bwa Gikristo bunezeza Imana. Niyo mpamvu bahawe iki cyemezo. Ubu ntawe uzavuga ngo mwanyuze hahandi. Reka da. Bikozwe ku itariki ya 27 Gashyantare 2021. Hari abagabo babyemeza, hari umukono wawe Fleury, hari umukono w'uguhagarariye, hari umukono wa Janet, hari umukono w'umuhagarariye, hari n'umukono w'umushumba uhagarariye itorero. Iki cyemezo rero muzagitwara hose bazemera ko mwasezeranye mu buryo bwemewe n'Imana. Mucyakire izina rya Yesu. Yesu abaho umugisha mwinshi cyane kuri itariki ya 27 10 zuzuye mu itorero Zion Temple. Turamamaza ko Ndayirukiye Fleury ari umugabo wa Usanase Janet, Usanase Janet ari umugore wa Ndayirukiye Fleury. Ntihazagire utandukanya ikimana yahuje mu izina rya Yesu. Amen. Yeah.
ignition, cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the, let out the, let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget my peace. You take the west, I take on the east. I'ma put him in a cage, never let out the, let out the, let out the. Yeah. I hear him chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear him chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dressed too sharp with the prize, white girls, better tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution. Beg, please get on your knees, came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve, one wrong move, I'ma let out the, let out the, let out the. Big shoes, check out the crease, blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he step out the cleats, when the whole place scream, gotta get out the, get out the, get out the. Yeah, I hear him chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear him chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dressed too sharp with the prize, white girls better tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution. Stop that. Stop that. Stop that. Stop that. Yeah, I hear him chat to the noise. Can't stop for the talking. I hear him chat with the boys. Nice keep walking, yeah. Dressed too sharp with the prize. Let's go tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution. Stop that. Stop that. Stop that. Stop that.